Allo? Mva, ngenda giye. Allo? Buretse gato, buretse gato. Buretse. Okay, sawa. Sawa, ndaje nkuhamagare mu kanya. Sawa. Oya chérie, uragenda. Niki cyakuzanye hano? Maze chérie, ni akazi rega. Ni akazi. Byari kuba byiza rero iyo wigumira mu kazi, ugakora akazi kawe, nanjye nkaguma mu kazi, tugahura nimugoroba mu rugo, tukabona kuganira. Maze chérie, mu rugo twari gusangira lunch. None ubu turavuga iki? Uretse ko hanze no kubirya. Turaba tutarasoza n'interuro ngo telefone twa icyiza. Sawa, umunsi mwiza. Chérie, buretse kugenda, buretse. Ese uragira ngo tuvuge iki? Hari ikindi wenda kumbwira? Ubuhamya nabwumvishe, kandi nanjye ndabizi ko Imana igira neza. Ahubwo cyaza amavi, usenge kurushaho, urebe ko yadusubiza. Sawa. Reka nigendere. Ubwo nuba ufite umwanya uhagije tuzabiganiraho, niba wumva biri ngombwa kandi nabyo. None se chérie, kunsize ku meza? Oya, reka ngende. Gusa turi kumara iki? Oya, winsiga ku meza nawe. Ndimo ndica akazi, nawe uri kwica akazi. Icyiza, reka nigendere, tubaza kuba tuganira mu rugo. Sawa, bon appétit ahubwo. Aha, okay. Iwe, ndapfuye, ndapfuye! Yewe, uwo madamu? Ayiwe, yewe, mana we, muntabare, muntabare! Ayiwe, twagiye kumfana! Muntabare, muntabare, muze mumfashe tumushyire mu modoka, muze muntabare we! Ayiwe, murihe? Yewe, yewe, mugabo, tabara, agiye muri koma we, arimo aramfana we! Nk'urukundo uwo rushatse ruramusanga, ni nk'urupfu iyo ruje rugatwara umuntu. Sanga ku muharuro hari hicaye umukobwa, ibyiza yambwiye njye sinzabigira ibanga. Yarambwiye ati: "Tambuka ujye mu nzu." Iyo ndirimbo ndayibutse, Imana nyagasani. Mbese wanyumvaga? Abasore badetinga. Burya wanyumvaga, chérie? Nakumvaga. Uri mu iyo ndirimbo, ariko kera nyinshi Mba nkakuririmba. ndayibuka, ngira ngo hari buri joro wahora uririmba, uririmba, uririmba. Ye baba we! Sanga ku muharuro hari hicaye umukobwa, ibyiza yambwiye njye sinzabigira ibanga. Ye baba we, inseko nziza nayisanganye Fanny wanjye, indoro nziza nayisanganye Fanny. Fanny ntinabana n'inshuti yanjye Fanny. Ah, finally. Nzarinda njya mu nda yisinye ifite agahinda. Uyu munsi se Sha, byifashe ndibutse. bite ko mbona ubyukiye mu ndirimbo? Eh? Eba, ndumva umutima wanjye wuzuye Fanny gusa, urukundo ruratumbagiye, rurasumba karisimbi. Ariko de hari n'indi ndirimbo numva ashaka kuririmbira. Aha, imeze iteze, wasanga ari ako wahimbye. Ayi mukunzi wanjye we, uzaza ryari se? Mwamira icumbi wansizemo ririmo kungora, ba nyir'icumbi baransuzugura ngo aradutaye. Yesu araje, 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 humura, araje, araje, humura, umukwe aje gutwara umugeni we, araje, humura, Fanny. Nanjye bamereye nabi, baransuzugura, bakongera bakanzu, ariko no ntacyo bitwaye. Mu gihe unaniwe, ucitse intege, niho Mwuka Wera azana amakuru ku mukunzi wacu Kirisito, ati: "Humura, sinagusize, sinakuretse, sinaguhara, ndacyakwibuka Fanny, humura rwose, humura." Cyakora ntangije umunsi neza pe. Urumva nari mu Gutangira mwuka umunsi umuntu neza. Atangiriye kuri izi ndirimbo nziza n'ukuntu mubona wishimye, sinzi ngo habaye iki uyu munsi. Umwuka Wera, utatuma nzana n'indi CD. Va, uyu munsi ntusanzwe. Hanyuma harya chérie, abadepite nibo bavugizi ba guverinoma? Cyorere. Harya si byo? Kanumve. Abavugizi ba guverinoma. Si uko bigize ibintu byo guseka cyane. Ako se chérie? None se? None se uri tayari? Umuntu akubajije ni ikibazo. Warakize neza? Ah, nawe Oya. ibyo byo kunserereza, narakize. Nta kantu k'isereri urimo kumva? Wereka kunserereza, chéri. Ah, sereri isivuye. Dore se. Bimeze neza, narakize, nta kibazo mfite, nta nubwo biriya bintu bizongera kumbabaza. Ubu noneho ndakomeye. Ndakomeye, ndakomeye, niteguye kuba ubuzima buryoshye. Uti abadepite ni abavugizi ba guverinoma. Harya bimera bite? Chérie, urumva utarimo kudandabirana? Meze Mufate. neza usha, nta kibazo mfite. Cyangwa kuba abavugizi b'abaturage. Nari mbyibagiwe ko ari byo. Cyokoza narashatse koko. Ngaho ujya wumva nk'utuntu uri gushyiramo tutari twiza. Ni akantu keza erega, chérie, ni akantu ko gusereza, ariko ntaho nzwe. Ibaze nko gutangiza indirimbo nziza nka ziriya, mu kanya umuntu agahita yumva.